umwe mu bahanga mu by'imitekerereze psychology uswi cyane nka Carl Jung yari umwe mu bakurikiye Sigmund Freud. Uyu Sigmund Freud nawe twamubagije mu biganiro byacu byatambutse kubera ku Carl Jung yanenze uburyo Freud yibandaga cyane ku by'igitsina gihe giterambere cyangwa se nyine gukura k'umwana, bituma Carl Jung akora inzira ye y'ibitekerezo bye bwite ari nayo yise analytical psychology. Ndabasushikani bahikaze mu kiganiro cyacu Psychology for Better Life. Ni mu gace k'ikiganiro twagezaho ibijyanye n'imitekerereze ndetse n'ubuzima bwo mu mutwe muri rusange. N'umunsi wa none tugiye kurebera hamwe byinshi ku by'umuhanga mu by'imitekerereze Carl Jung yagiye ashyira hanze, cyane cyane ku byo yise archetype. Ngewe bakusanyije kandi ugiye kwibagezaho ndi Muhire psychologist. Nubwo Carl Jung yemeye hamwe na Freud ko ubwenge bwihishe cyangwa se bizwi nka unconscious mind bugira uruhare rukomeye cyane mu miterere ndetse n'imyitwarire y'umuntu, yongereye kuri iyo ngingo ya Freud y'ubwenge bwite, abigereranya n'ubwenge rusange ibizwi nka collective unconscious. Uyu Carl Jung yizeraga ko ubwenge bw'umuntu bugizwe n'ibice bitatu by'ingenzi. Ego iboneka mu gice cyitwa conscious mind, bya bindi umuntu aba yibuka nyine, bya bindi bya nonaha umuntu aba agerageza kwibuka. Hanyuma hari ubwenge bwite, ibyo yitaga personal unconscious, ibi ni ibyerekeye ku muntu ariko atabasha kwibuka. Hari kandi ubwenge rusange aribyo yise collective unconscious. Hanyuma iba byita iby'abantu bahuriraho bose ariko nyine nanone bitibukwa. Nkuko Jung abivuga, ego ihagararira ubwenge bugaragara cyangwa se conscious mind, naho ubwenge bwite bwo bukubiyemo ibyibukwa harimo n'ibyo umuntu aba yarahishe kuva mu bwana bwe. Ubwenge rusange ni igice kidasanzwe kuko Jung yizeraga ko iki gice cy'ubwonko gikora cyane nk'izingiro ry'imitekerereze, bukubiyemo ubumenyi n'uburambe bwose abantu bahuriyeho nk'ikiremwa muntu. Reka tujye mu mizi y'ibitekerezo bya Jung bizwi nka Jungian archetype. Archetype ni igitekerezo cya Carl Jung yizeraga ko archetypes zituruka ku bwenge rusange. Izi archetype yavugaga ko ari kamere zituruka ku kubaho kandi zihuriweho na benshi. Archetypes yatekerezaga ko zijya n'uburyo tubona ibintu runaka mu buzima bwacu bwa buri munsi. Amagambo akomeye mu mateka y'ikiremwa muntu ashingiye kuri archetypes, nk'uko Jung yabisobanuye cyane mu gitabo cye yise Structure and Dynamic of the Psyche. Ibi ngibi bigaragara cyane ku byerekeranye n'ibitekerezo bya madini, hakazamo n'ibitekerezo by'ubumenyi busanzwe, filozofiya ndetse n'uburyo bw'imyifatire itandukanye. Ibi ngibi nyine ndavuga ko bitatanzwe n'iyi mitekerereze. Uburyo bwo kwinjira mu bwenge bugaragara ahazwi nka conscious mind, ubwenge butagaragara, bukomeza gushakisha ukuri kose ku birimo, mbese bya bindi umuntu abatibuka biba byaratangiye kwibika kera rwose umuntu ataramenya n'uko ubwenge bumwibutsa ibintu ibyo ari byo byose aba ari gucamo. Uyu Carl Jung yateye utwatsi igitekerezo cya tabula rasa cyangwa se imyumvire ivuga ko ubwenge bw'umuntu buba bumeze nk'igipapuro kitanditseho, bikandikwa gusa n'uburambe bw'ibyo agenda acamo uko agenda aca muri byinshi mu mikurire ye. Yizeraga ko ahubwo ubwenge bw'umuntu bukomeza kubika ibitekerezo n'amarangamutima y'abakurambere bacu. Ibi bitekerezo rero we yabyise amashusho akomoka ku bwoko bwacu. Kuri Carl Jung, archetype zihagarariye imyifatire, indangagaciro ndetse n'imiterere y'ibanze y'ikiremwa muntu. Carl Jung yizeraga ko buri archetype ifite uruhare rukomeye cyane mu miterere y'umuntu, ariko yavugaga ko kandi nyine abantu benshi bagaragara cyane kurusha abandi bitewe na archetype zabo. Muri make ibi ngibi bifate nk'imyitwarire, imyifatire ndetse n'imigirire ya buri muntu. Ubw'ibyo rero uburyo archetype yigaragaza cyangwa se nyine ibaho biterwa n'impamvu nyinshi zirimo ibitekerezo bishingiye ku mico runaka cyangwa se nyine uburambe bwite bw'umuntu, mbese ibyo umuntu aba yaragiye anyuramo. Reka noneho turebere hamwe archetypes z'ingenzi nk'uko Carl Jung yagiye abigaragaza. Jung
yagaragaje archetype enye zingenzi cyane, ariko yizeraga ko nta rugero rw'izi archetypes zishobora kubaho ruriho. Ubushakashatsi kuri izi archetype ntibushobora gukorwa ku buryo bugaragara, ariko bishobora kugongana cyane n'ibishingiye ku matindi, inzozi, ubuhanzi ndetse n'ibitabo. Mbese ari byo bigaragaza imiterere ya buri bantu ndetse n'uko bagiye batandukanye. Izi archetypes enye rero z'ingenzi cyane za Carl Jung ni persona, shadow, anima cyangwa se animus, ndetse n'indi zwi nka self. Self nyine uko nguko byumva. Reka turebere hamwe izwi nka persona ya mbere. Persona ni uburyo twiyerekana ubwacu ku isi. Usanzwe ijambo persona rikomoka cyane ku rurimi rw'Ikilatini risobanura mask. Iyi ngiyi si mask nyayo, ariko ihagararira cyane uburyo bwose bwo kwitwara neza mu matsinda n'ibihe bitandukanye abantu bagenda bacamo. Iyi persona igira uruhare rukomeye cyane mu kubuza ego cyangwa se njyewe kwerekana ishusho mbi. Nk'uko Jung abivuga, persona ishobora kugaragara mu nzozi kandi ikagaragaza isura zitandukanye. Mu gihe cyo gukura, abana bigishwa ko bagomba kwitwara mu buryo runaka kugira ngo buzuze ibisabwa n'imico y'abantu, mbese aho baba barakuriye. Persona rero ikora nka mask cyangwa se umwambaro wihariye wo gukumira imyitwarire y'ibanze irimo irari, ibishuko n'ibyiyumvo bidakwiriye ku rwego rw'imibereho. Muri make, iyi ni imiterere umuntu agira kugira ngo yirinde ibyo ari byo byose bishobora kumugaragaza nabi cyangwa se bishobora kugaragaza ko afite imyitwarire mibi. Azana rero ya sura ihura n'uwaba yaratojwe kera cyangwa se aba yaragiye atozwa kuba we ugaragarira abantu neza. Iyi archetype ya persona ifasha abantu guhuza n'isi ibazengurutse ndetse no kwinjira neza mu muryango babamo. Ariko iyo umuntu ashishikajwe cyane n'iyi archetype, birashoboka cyane ko yatakaza ukwiyumva nyakuri cyangwa se kugendera ku washaka kuba we, ahubwo akaza mu isura yumva ko yashimisha cyangwa se kagaragara neza mu bandi. Indi archetype niyo yise shadow. Shadow ni archetype ya Carl Jung, igizwe n'imbaraga z'imibereho n'iz'ubuzima. Ni igice cy'ubwenge bwihishe cyangwa se bizwi nka unconscious mind, gikubiyemo cyane ibitekerezo byahishwe mbere kera nyine umuntu akiri muto, intege nke ze, ibyifuzo, ibiriho cyangwa se nyine ibyo yasanze biriho ndetse n'ibintu umuntu abona nk'ibikorwa bitari byiza. Ibi byose bigaragarira muri iyi shadow cyangwa se no archetype Jung yatekerejeho. Iki gice cy'ubwenge rero gikuru mu mugambi wo guhuza n'ibisabwa n'imico. Usanga iki gice gikubiyemo ibidashobora kwemererwa n'imico ndetse n'indangagaciro bwite z'umuntu. Ibyo ngibyo bishobora kuba ishyari, ubusambo, ivangura, urwango ndetse n'ubugome. Muri make Carl Jung yavugaga ko ibi byose n'ubundi biba biri mu muntu, ahubwo bikibika muri iki gice kitagaragara, mbese cy'ibintu tuba twarashyinguye kera nyamara bitugize. Rimwe na rimwe rero umuntu akabizirika, akabizingatira ahantu bitabasha kugaruka, bitewe rimwe na rimwe n'abantu ari kumwe nabo, n'uwo ashaka kuba we ndetse n'uko ashaka kugaragara neza, bikarangira rero ibi ngibi agerageje kubihisha, cyane ko hari abatabibasha akajya byigaragaza gahoro gahoro. Jung yanzuye rero ko shadow cyangwa se no archetype ishobora kugaragara mu nzozi mu iyerekwa, igafata ishusho zitandukanye nk'inzoka, igikoko, sekibi, inyamaswa cyangwa se izindi shusho zifite imbaraga zidasanzwe. Ni ukubera ko umuntu mu buzima busanzwe atagaragaza iyo myitwarire idashobotse cyangwa se igaragara nk'imibi muri sosiyete, ahubwo bikarangira mu nzozi ze cyangwa se muri cya gihe atabasha gukontorora byigaragaje kuko nyine bimurimo muri w'indani. Indi archetype Jung yagaragaje ni anima cyangwa se nyine animus. Anima ni igice cy'umugore mu bwenge bw'abagabo, naho animus kikaba igice cy'umugabo mu bwenge bw'abagore. Iyi anima rero ikubiyemo ibimenyetso by'umugore nko kugira amarangamutima, icyizere ndetse n'ubushobozi, mu gihe animus yo ifatanye no gutekereza neza, gukemura ibibazo ndetse no kugira umutuzo w'amarangamutima.
n'imyizerere ishingiye ku bwenge rusange ndetse n'ubwenge bwite collective and conscious and personal and conscious. Urugero ku bijyanye na anima mu bagabo, ubwenge rusange bushobora kubamo ibitekerezo by'uburyo abagore bakwiye kwitwara, naho uburambe bwite n'abagore bagenzi babo ubafasha kugenda ishusho bwite nyine y'umuntu. Reka turebere hamwe igice cya nyuma Carl Jung yise self. Self ni archetype ihagararira cyane ubwenge bw'umuntu ndetse n'ubwenge butagaragara, unconscious mind. Uyu Jung yakunze gusobanura cyane self nko mu ishusho y'umuzenguruko cyangwa se nyine kare. Icyerekezo cyo gukora self cyangwa se nyine wowe inyura mu rugendo rwise individuation, aho ibice by'imiterere y'umuntu bihuzwa. Muri make izo ngizo ni archetype cyangwa se bigenda bigaragaza abantu, imiterere y'abantu n'imigirire yabo mu buryo bugiye butandukanye, ariko nyine bikaba mu buryo batazi badasobanukiwe kuko ibyinshi biba bibitse muri bya bitekerezo batabasha kwibuka. Ngayo nguko rero nibyo bitekerezo Carl Jung yagiye agaragaza, tuzagenda dukomeze tubateguriraho byimbitse kuri uyu mugabo Carl Jung ndetse n'ibitekerezo yagiye azana mu mitekerereze ya muntu. Iki ni ikiganiro Psychology for Better Life, ngiye wabibakusanyije kandi wabibagezagaho ndi Muhire Psychologist. Ushobora kuba wabikunze kora like, ushobora kuba ugize amatsiko cyangwa se ibintu ushaka kumenyaho byinshi twandikire muri comment, hanyuma tunabibutsa ko tubahuza n'inzobere. Ukeneye kuvugana n'inzobere mu by'ubuzima bwo mu mutwe, haba hari ikibazo ufite cyangwa se nyine no mu mibanire, dushobora kuguhuza n'inzobere muri byo bakagufasha. Hanyuma mbibutse gukora subscribe kugira ngo tujye tubana buri gihe, ndetse ibyo dushyiraho mujye muhita mubibona, ndetse munadusangiza abandi kugira ngo twaguke ndetse nabo babimenye. Ikiganiro cyo naho ubutaha. Ciao ciao.